ntazangase ahubwo azanga nyina kuko nyina ne wamushyize mu bibazo kubera uburaya bwaya abasiriyo kirazi benshi usomye amateka yabo usanga ibyo bakora mu mutwe bikompansa nkaho bari gukora prevention bari gukubira ko ikindi kizaraba abasinshaka kundi kazungu nkanje reka umire aho yaba iki ndayazi babyaye urumva rero niba ari kuvuga ngo bamwanduje sida kandi ari kubaza ngo amaraso yawe urayizeye abaza uriya mukobwa wamucitse ufite amajwi amubaza birangira atsinda aritaye atsinda aritaye icyatumye atsinda icyatumye yagize no mu muhezo rubaye gishobora gutuma hari amakuru tutamenya hari ibindi tutamenya muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafitiye amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafitiye Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station kunyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize gin ya Moap vodka ya Moap Moap Mirano ina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'uburayi inyarubuga mu kwenga agasembuye tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moap byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cy'abona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Usanzwe utembera, ukorera cyangwa se ukaba ufite inshuti n'abavandimwe ujya gusura mu mujyi wa Huye n'utundi turere tuwukikije, Covenant Park Inn Guest House igufitiye amacumbi meza kandi ahantu hatuje cyane. Covenant Park Inn Guest House iherereye mu mujyi wa Huye imbere ya Controle Technique, neza neza uhita ubona icyapa kuri ako gahanda. Ibindi byose ukenera ubisangamo: ibyumba bifite amazi ashyushye, interineti, parikingi, icyumba cy'inama, amafunguro n'ibindi. Ku bantu baje ari itsinda, umuryango cyangwa se baje mu mikino inyuranye, abo Covenant Park Inn yabashyize igorora kuko iba apartement yabo bonyine bagakomeza kwisanzura nk'abari wabo. Akarusho kuri wowe wumvise ubu butumwa, ugabanyirizwa ibiciro iyo ubabwiye kuturutse ku muryango TV. Hamagara kuri nimero 0788 57 0002 cyangwa se 0786 96 35 74 1, bakwakire na yombi. Urashaka ahantu ho gukorera kandi hisanzuye? Inyubako Miklink yiteguye kwakira ubucuruzi bwawe n'ibindi bikorwa binyuranye. Inyubako iri kuri yenzi neza ku muhanda haberanye n'ubucuruzi: supermarket, pharmacy, kenkayori, coffee shop na restaurant, bar, liquor store n'ubundi bucuruzi bunyuranye. Gana inyubako Miklink. Abashaka gukora ubucuruzi bwa coffee shop, bar na restaurant, iyi nyubako yubatswe mu buryo buborohereza ubucuruzi burimo ibikoni n'ibindi bikoresho binyuranye. Inyubako Miklink ikora ku muhanda munini imbere ndetse n'inyuma, ikaba hagati mu zindi z'ubucuruzi ku muhanda ahantu hagaragara kandi hagendwa, ikagira parking ihagije, internet n'ibindi byose byorohereza ubucuruzi bugezweho ubu. Hamagara kuri nimero 0786 35 37 41 41, uhabwa andi makuru.
Centre scolaire Saint-Charles Rwanga riri kivugiza mu murenge wa Nyamirambo riramenyesha abantu bose cyane cyane ababyeyi bifuza kuharerera ko batangiye kwandika abana bazahiga mu mwaka w'amashuri 2023-2024 mu byiciro byose. Ku bindi bisobanuro birambuye mwabahamagara kuri nimero 0783151334 00 cyangwa se kuri 0788885639. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet tsindira amamiliyoni akakanya. Kanongere ngusuhuze ukunda ibiganiro by'umuryango TV nguhe ikaze no muri iki kiganiro twagutegure. Ndi Joseph iradukunda ndi kumwe nange Joseph. Joseph ndagusuhuje. Muraho cyane. Meze neza. Ndamahoro. Ibyakazungu bikomeje kuba ibyakazungu uyu munsi muri iki gitondo nibwo avuye imbere y'ubutabera. Yaragiye kuburana ku ifunga n'ifungurwa ya minsi 30. Ibyaha byose ko byari 10 kabigaratse mu biganiro byacu byashize yabyemeye ariko asabye ubutabera ikintu gikomeye asabye ko yaburana awikoro nta muntu hari ntagashaka ko ibyaha ngo buryo yabikozemo ngo birakomeye cyane kujya tifuza ko societe bijya mu itangaza makuru societe nyarwandika ikabyumva nje kubganye numvise ari version nshya ibyo twahogaga byose ibyo dushaka kumenya ako kazungu kwifuza icyo kintu oya rero twaza tuvuga ngo batubwire kazungu wari we yego sibyo ikintu gukorwa kuko rega buriya ntabwo ari ubwa mbere abiswe indaya bicwa oya ako bicwaga mu buryo butari nk'ubwaka oya hagati ya 2013 2012 2034 haje umuntu yishe abantu hafi 2028 basaraba amenyekana umunsi yica babiri babana niba ari bibiri niba ari bane aragenda we ntiyatinyaga no kukwicira iwawe aho yagusanga yarakunda ibyo mukajyana we akagutsindayo yishe abiswe indaya biravuga hongeye byongeye izo noreni zari zikiza ku buryo abantu bagendaga babona amakuru uko byagendaga biba uwo muntu ntawamenye irengero rye yagiye ubwo ngo umvise ngo yafashwe abagiye ashakwa ngo yarafungiye muri gereza ya Muhanga nkurikije amakuru yashya sinzi uko byagenze ariko arahari ubu nakazungu yaje hari hakwiye kumenyekana ko urumva ni mu myaka 10 hapfuye abantu bageze muri 40 mu myaka 10 kuna 26 nibyo na 14 yishe pete mu 28 niyo nibuka neza niba tari 1428 gusa yishe abarenga abo kazungu yishe yera ari kumubara mu nino mvo yagusanga no mu nzo yararenze sibyo reka nono okay ubundi niyo nagororoka nka katuri ibiciro reka mvuge kwishe abangana nabo kazungu yishe uretse ko bwe bararenga abantu 28 mu gihe cy'imyaka 10 bivuga byibuze ko abasiriyo kira bica abantu 2-3 buri mwaka 3 muri ya system imwe nkuko babara bazira umusiriyo kira sibyo tutazi wari we tutazi aho avuka tutazi icyo yakoze tutazi aho yanyuze tutazi aho yavanye imbaraga zo kubikora ntibimenyekane tutazi ubuzima bwe ikibu usigasiye cyangwa se cyakomeje kuburinda ntabwo ari urubanza rwa kazungu dukeneye kumenya kazungu ni nde urubanza rwo turabizi ruzaba nawe aremera ibyaha ubanza nta n'umwavoka yari yagenda natwe wawe tugaragaje twaranabibonye nta mwavoka aragira yaje nta mwavoka afite ntabwo icyo dukeneye cyane ruri urubanza ni nde niba mu myaka 10 tugira abantu 40 gutyo bageze muri 40 biswe indaya
bapfa gutyo bagapfa sibyo hakaba umwe numucika yajya kwa muganga treatment ahawe niba ari yisanzwe tuzi ku bagore bafashwe ku ngufu barebye uturi hejuru tw'udukomere n'ibanaguye reka reka n'ibyo ibyo umugore yafashwe akajya kubura nako yafashwe ku ngufu nta kugera aho yafatiwe ntaki iyo ubugenza cyabo uza kugera kwa kazunga kasungu ni muntu ki iyo bashyize miranga muntu hazamo abandi aho ni watinyira kazungu kazunga amanuka mu modoka uramureba sorry ya namonya amanuka mu modoka yari gupfuka mu maso Ina jeste udashaka ko maso yagaragara. Yagira ngo reverence zose aho ziherereye. Zakariye kamera za cyangwa muzi. Abantu gira gukira abagore. Tundi rese ziri bani bankurikije. Kamera. Rense z'amakamera. Ahubwo azi no gutegura ari tayari byarabizi. Ibintu akora byo kugira gutya kamanura amaso agakora hano ishobora kuba ari na message ari watanga ku mbere y'ubutabera mu Rwanda n'afashe neza mu ifasi ryiye gutye kubera ko ufite ibimenyetso iri ari message ashobora kuba ari watanga na buryo yifashe gutya nabonye ntabwo wagifata ejeje ubundi ushobora kumva hanizwe n'undi muri ubwo buryo nkaba kugwe nyari ka mbigenza gutyo kuvuga mu Rwanda ni message bakin hamvu yatanze yo buriya nko mu rugo hari geste ushobora gukora uri kuri eh hanga kera tukira abana no rugero mwasura ga famiye watangira gukubagana hari jisho mama yakurebaga kamenye cyo bivuze eh kwotya ko umwana ari munyamunyo kayi kumenye muri kaza ntabwo ari mwana gusa n'umunyamaswa birahamwe nakazungu rero niba afashe gutya mu ijosi abantu n'ubundi yabisha abaniza abandi aratera ibyuma agira gute hirishora kuba rirangaje keneka kubwira iki kirenze icyo ngicyo ku bantu bari hanze bakora so rero mu rwego rwo kwirinda no kuturinda dukeneye kumenya kazungu ninde akora gute yavanaga he imbaraga gusaba ko urubanza ruba mu muhezo ahubwo yagombye kuburanira ikavuga ikavuga gute adako mu busanzwe mu busanzwe we ahubwo ariya yabikora kandi ari nanjye gutekereza za rusoro byari ko gusaba kuburanira mu muhezo ashobora kugira inyungu z'ibihano bikatuye presidenti ntibari bamuturikije se urubanza rwe rubera mu muhezo reka kabaye reka we numva nta wamenyaga ibyo bati bazanye ikimenyetso gishya ubwoko ki se yavuze iki yavuze umva nta muntu umubizi bati haje andi majwi ariko ushobora gutinda kumushinja ibinyoma kuko akuzi ko none aruca nabi hari icyo abantu bari bugenda ariko ko bari bahinga akari n'agasa mu bwunzu bari bamushyizemo bari kumukubitiramo ntabwo yari kukavamo kazungu rero nawe arashaka kudushyira mu gasa mu gumbi agenda aburane mu ibanga rukatwe mu ibanga naze hanze twumva uburyo yabikoraga ntitumenye icyo yabajijwe ntitumenye icyo yasubijwe tukagumana bya bindi byacu kandi uriya mukobwa wirutse akamucika suko abandi bose yagize batari kwiruka ahubwo bashobora kuba bari bizeye ko bahakirira bikarangira badakize ya bavuga ati yena nibyo ari kwikora yawirutse n'isinyo ati n'umuha hasangiye ashobora kuba amenyereye ko biriya babimukora ivara cyangwa se azi ko abo bantu babaho nshobora kujya mu nzu y'umuntu nkaba nahagira yaravuze ati nagiye ndeba filime si ko kwambura izo filime wahitaga n'iziyariye nshobora kuba mugani hari ubuzima we azi bushoboka akaba yakwicara amasaha nka batanu ntibuze gupfa niyo bakuziritse gutya amaboko n'amaguru utazirikiye inyuma ashobora kunama akizi ni ukuvuga kazungu icyo yakoreshaga
ni tereri kabije kuba yafashe yamaze kugufata ku ngufu niba wicaye uri umukobwa uri innocent uri kumva nta kitabaye no gusura muri societe wafashwe ku ngufu uri kumva nabyo bitetse sibyo wapfuye ukiri muzima batereka ngo makore ibyo ashaka n'ubundi rero kuvuga ibyo yakoze suko ibyo yavuga ngo byahahamura abantu cyabyatera ubwo ba societe ahubwo ni isomo ryayifasha kwirinda ubwo nibaza icyatera ubwo bakirenze uko wabona umuntu yishe kuko isaha n'isaha undi nkawe n'undi nta filime yafasha zatwereka uretse kushaka gusanga ndana na bifilimaka Nabyo birashoboka ntabwo biramenyekana ariko mpamya ko umwana w'umukobwa wumvise ubuhamya bw'uyu wacitse kazungu hari aho ashobora kujya ntarindira uri mu bubeho nawe akaba yashaka uburyo mbere yo kuhinjira ashobora kuhareba akaba ko numvise ko hari umuntu umeze gutyo utiriwe mu rugero yageze gutyo akaba yatangira hakiri kare yagenda ari ndayigiye kwicuruza yagenda arugiye gushaka akazi hari uburyo ashobora kumva kiriya kiganiro akagira n'urubanza rwe rero turarukeneye agatekereza ku buryo bwo kugutugira kuko icyatumye atsinda urwa mbere rwo gufata ku ngufu bamujyanye mu bugenza cyaha ribi kagereka murekura mu bugenza cyaha uwo ntabwo ribi yamurekuye yamuhaye ubushinja cyaha yamuranye ntuzaba iminsi 30 birangira atsinda ritaye atsinda ritaye akazunga icyatumye atsinda icyatumye agize no mu muhezo rubaye gishobora gutuma hari amakuru tutamenya hari ibindi tutamenya niba ngo ibyo kuba ngo mu muhezo nta shingiro ibyo kuko ubutabera urukiko rutanga ubutabera mu nyungu za rubanda kandi mu izina rya rubanda ntabwo ari mu nyungu z'uwakoze icyaha oya n'uwakoze icyaha nawe ni rubanda aha kuko atari mu nyungu ze kazungu twari kuba twaramwishe ariko yaricuye hariya yahambye abantu nawe tukamuhamba ubundi benshi bumvaga byahita birangira tutahambye kazungu wishe abantu 13 ubutabera bujyanye n'amategeko y'u Rwanda kuko nawe abarirwa muri rubanda yishaka kwiha ubutabera ngo twebwe atwishyura kwikura muri rubanda kandi nawe ari rubanda ibyo yamenye n'abandi babimenya ariko urubanza rwe ruragoye kandi rushaka kuzagaragaza ibintu byinshi kamutwara gutyo ariko byinshi kuko gihe nari nzi kwaza byibuze ari kumwe n'itsinda ry'abamufatanyije BCD niyo baba barabaye nka bamuzamu watwaje Ruben Bafre muri kaminuza numvaga kazungu ari buzane n'itsinda ntabwo numvaga ko ari buze kuburana ari umuntu byibuze itsinda ry'abamushinja bimwe mu byo yagize kwemera ibyaha bishobora guteza ubunebwe mu butabera ntibabiginge neza ngo bacukure barebe niba ari nandi yasize abantu kuko kuza yemerera ibyaha mukamushinja 12 akabakopa abandi babiri sibyo ntabwo bihagije ko twicara gusa ngo twiturize ngo tuvuge ngo kazungu yaragize abo bafatanyije uburyo bafatanya bwose twari dukwiye kureba muri VAR nabo tukareba bafatanyije ku kihe kigero bari bazi ko bagiye gutunda ibintu aha bitunda bataha sibyo wa mukobwa uhamya yaduhaye ngo harabo bamuhamagara kwanga ibyo bintu byawe ngo nabivuyemo narareke bati ibyo bya ngo gume kumanira ibyawe ufite icyantungu ngo ngo yarabize ibyo bintu cyangwa se yigeze abona uburyo bikora icyantungu se uko yaza asaba ko aburana ari agize mu muhezo harimo nuko yaje ari wenyine kazungu ibintu bye ahagombye ko harimo abantu bari impliquemo twagombye kuba tubonamo cyangwa se nda tuzabumva mu ruhare rwo rwo rwose niyo batabaze ko abantu bari bupfe ariko ugasanga baramworohereje nubwo bahabwa inyoroshya cyane bahanwe ariko abantu bakamenya ko niba ndi umumotari mpora nshyira umuntu ibi n'ibi mushyira iki niba biba binamushinyitse ko mpora mushyira igipfunyika kimwe kidahira niba mpora n'umuntu pase z'abantu adakora ubukwe nabo birangira gute kubona mushyira ibundi nongera kumubona kumubona n'umunda atabajyana mu mahanga ari n'izagenda gute kazungu nawe mu rukiko yavuze ngo icyatumye nica bari abakobwa ngo banteye sida ngo kubushake impamvu ngo hari urwo rugero bihuye n'ibyo mbyo nayo mvuze muri jenoside yakorewe abatutsi ko umuntu ashobora kugira toroma ikamuteza
kwanga abantu burundu kazungu bihuye nawe nuko yaba yaratewe sida n'umukobwa ku bushake bigatuma yica abagenzi be ibyo bintu birahuye ubwabyo ku rwawe ruhande biragoye biragoye none se yica bamwanduje biragoye ko nge mfite namajwi yahamagara uri amukobwa amubaza ngo waranyanduje cyangwa ni ngo wamaraso yawe urayizeye cyangwa ni nkwere kinini bimenye ko byara ari kazungu wibaza ayo majwi ndayafite urumva rero bari kuvuga ngo bamwanduje sida kandi ari kubaza ngo amaraso yawe urayizeye abaza uri amukobwa wamucitse ufite amajwi amubaza abaza uri amukobwa wamucitse aya ntaho bihuriye warabeshya mbabariye kumva ari umucamanza ariko ashobora kuburana kuri ariko bamupime barebe ntihabamenye n'igihe yanduriye nacyo bakimenye ariko nzi ko yahamagaye uriya mukobwa amubaza ngo amaraso yawe urayizeye cyangwa n'inkwere kinini simpamya n'uburakari bwo kwica abantu ntabwo ari kugira ngo nayo batereka giterere benshi kuko uriya mukobwa amaze kumucika arashoboka ari we wakurikirana iby'ubutabera kazungu yajyaga muhamagara harimo rero uduce tw'ibiganiro bagiye bagirana mfite no kwikingiza bamagana ibyo kuvuga ngo mu muhezo hari byinshi tutamenye hari byinshi tutamenye kuvuga ngo bamwanduje sida ibyo ni eshapatoire kugira ngo akomeze yishe ntabwo ari gutyo ikindi nanone biriya urabivukana ni ikintu gihera mu bwana ntabwo wagize abantu bangana kuriya ni ikintu gihera mu bwana kikagukorogoshora mu bwana bwawe ufite ikintu cy'ikintu cy'ukurana ntabwo kiza ukuze ubu ntacyo wankorera ubu ngubu ngomba umusiriyo ibyo wabonye byose wa muganizi waba waranyuzemo bose ikitaraguhimbye ubu byaba ari ukwihorera kandi ni wowe yenda n'abagukomokaho ufitanye isano nawe ntabwo nakwica abantu randomure ubu byararangiye kuko wabwa ni biri muzima nta kintu cyakubwiye bazatwunganira abasiriyo kira kugira ngo azice abantu kuriya ikimutinza no kwikwidentifaye kubona ubushobozi ubushobozi cyangwa kwikwidentifaye ikimutinza arashaka ubushobozi bwo kugira ngo azagire niba mushobora kwigana akarangiza mugakorana akarangiza mukigana ariko umubona ari wa mugome wa danje namwe muri musomamo ariko karahira ni sobe bari ntera nta bimenyetso byo twa tuzi bari abana yego bari abagome abari bavuga bati nubundi iki niko cyari kuza iyi niko yari kuzamerwa sanga wa mugani uwo bavuga ko ari interamwe kaba hariwe ugasanga koko yari n'umugome no mu buzima busanzwe kukibihurira cyo mu buzima busanzwe ugasanga icyo abonye ni imbaraga zo ku expressing kimurimo imbere cyo kubisohora yari yarabuze wagiste yari yaramufasha kubisohora none arakibonye yenda kibonye mu buryo buri buri nta musiriyo kira wabitangira angana na kazungu igihe cyo kwandura sida ni igihe cyo gutangira gusambana urumva si niyo bamuteye mu rushinge ari agahinja si n'iki ntibanamusambanyije kuko n'uwo yari yazanye bakanegosiya nta mpamvu nawe barebe muri vare neza inyuranye n'iryo bahere mu buhinja bwe barebe ikibazo yagize mu buhinja igihe ikintu ushobora nka kesi ya kazungu ndamutse nyiketse yenda nk'uburyo nayo developi cyaho nadigira aho nahera acukura kumucukura ikintu cyabuze ukaba utereka duhere hano niho kinje ashobora kugira se ukomeye se wamubyaye akaba ari umuntu ukomeye akamubyarana n'umugore ku ruhande ariko isi ntiyite kuri uwo mugore isi akabarurwa mu gice cy'indaya yabyaranye n'umuntu ku buryo umwana akura mu buzima bukomeye bubi abubanamo na nyina ubwiza yakabaye muri kuburebya ku ruhande ubwiza burebera hari aho atemerewe kubuhaya bukana bifungagara abona ni nka muvi kandi ari ubwe ati buriya bwakabaye ari ubwanjye bwabonye ko ari ubwanjye kuko ni data ariko sinshobora kubwaksesinga sinshobora kubwaksesinga kuko data yanze mama si byo noneho ntazanga se ahubwo azanga nyina kuko nyina niwe wamushyize mu bibazo
kubera uburaya bwanjye abasiriyo kirazi benshi usomye amateka yabo usanga ibyo bakora mu mutwe bikompansa nkaho bari gukora prevention bari gukubira ko ikindi kizaraba aba sinshaka kundi kazungu nkanje reka umire aho yava n'icyaya zibabyaye ariko ziki icyo kintu gishoboka nacyo ncukura naho nacukura nini mvuge ngo babishinzwe batubwire kazungu ariwe tumenye neza impamvu bizamuka kuri ya bikagira naho kugenda kemere cyangwa arubwicanye busanzwe nka yajyanga kicana bisanzwe oya ko byafasha gukurikiranira hafi nabandi bagwa ba wabona ibimenyetso bravye barakwako kandi shauri igikenye cyangwa umubyeyi abwira umwana ngo kandi uri igikenye cyaka zaba kandi koko umuhungu w'agakenyuka kazarangira abaye igikenye ko kuko narakenyutse so rero nuko nabye interpreta kuvuga ngo nwa mwanduje sida ngo yiriga bahiga ngo agire oya ntaho bihuriye mu biganiro byacu byatambutse comment bagendaga batubaza ngo yese kazunga amazina ye nayahe akomoka he yindi byo tuzabigarukaho gutabera buzabitanga natwe ntiturabibona ariko kuri duke twabonye isura ya kazungu wabonye n'ifoto yari yatangajwe niyo wabonye bihura niyo aho ndakurekira muri katari niyo rwose niwe urubanza kwifunga nifungurwa iso imyanzuro yarwo izasomwa ku itariki ya 26 habaye suru igura kuri yarwabaye buriya kuri yarwabaye ubwo igusoma imyanzuro ni ku itariki 26 z'uku kwezi ni mu cyumweru gitaha birumvikana nibwo tuzamenya ko aho ya minsi 30 cyangwa se azabura nari hanze byose birashoboka by'ubutabera nabonye ari ibindi bindi tuzabikurikirana ku Muryango TV kugera ku ndunduro ndakeka n'ibindi urakoze cyane reka mbashimire rero twongera mu bindi biganiro bikurikira muraho waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ubukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga handi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, douche na toilette byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab mirano yina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, inyarubuga mu kwenga gasembuye, tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwandamage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0 7 8 7 3 1 7 4 2. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cy'abona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0 7 8 30 35 38. Usanzwe utembera, ukorera cyangwa se ukaba ufite inshuti n'abavandimwe ujya gusura mu mujyi wa Huye n'utundi turere tuwukikije, Covenant Parking Guest House igufitiye amacumbi meza kandi ahantu hatuje cyane. Covenant Parking Guest House iherereye mu mujyi wa Huye imbere ya Controle Technique, neza neza uhita ubona icyapa kuri ako gahanda. Ibindi byose ukenera ubisangamo: ibyumba bifite amazi ashyushye, interineti, parikingi, icyumba cy'inama, amafunguro n'ibindi. Ku bantu baje ari itsinda, umuryango cyangwa se abaje mu mikino inyuranye, abo Covenant Parking yabashyize
kwigorora kuko ibaha apartement yabo bonyine bagakomeza kwisanzura nk'abari wabo. Akarusho kuri wowe wumvise ubu butumwa, ugabanyirizwa ibiciro iyo babwiye kuturutse ku Muryango TV. Hamagara kuri numero 0788 57 0002 cyangwa se 0788 63 75 74 1, bakwakire na yombi. Urashaka ahantu ho gukorera kandi hisanzuye? Inyubako Miklink yiteguye kwakira ubucuruzi bwawe n'ibindi bikorwa binyuranye. Inyubako iri kuri yenzi neza ku muhanda haberanye n'ubucuruzi: supermarket, pharmacy, kenkayori, coffee shop na restaurant, bar, liquor store n'ubundi bucuruzi bunyuranye. Gana inyubako Miklink. Abashaka gukora ubucuruzi bwa coffee shop, bar na restaurant, iyi nyubako yubatswe mu buryo buborohereza ubucuruzi burimo ibikoni n'ibindi bikoresho binyuranye. Inyubako Miklink ikora ku muhanda munini imbere ndetse n'inyuma, ikaba hagati mu zindi z'ubucuruzi ku muhanda ahantu hagaragara kandi hagendwa, ikagira parking ihagije, internet n'ibindi byose byorohereza ubucuruzi bugezweho ubu. Hamagara kuri numero 0786 35 65 41 41 uhabwa andi makuru. Centre scolaire Saint-Charles Rwanga riri kivugiza mu murenge wa Nyamirambo riramenyesha abantu bose cyane cyane ababyeyi bifuza kuharerera ko batangiye kwandika abana bazahiga mu mwaka w'amashuri 2023-2024 mu byiciro byose. Ku bindi bisobanuro birambuye mwabahamagara kuri numero 0783 315 34 00 cyangwa se kuri 0788 88 57 63 9. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet, tsindira amamiliyoni aka kanya.